Kaza neza kuri Elize TV Media. Nitwe Elize. Amakuru mashya, ibiganiro, amateka n'ibyegeranyo bizwaho nanjye Elize kuri Elize TV Media. Iradi izigiye ariko hari nashonje nyakubahwa Paul Kagame abayobozi mwese muri kunyu banyitanyira amajambere Esperance umwana w'umutwe mwarakoze sinkinyagirwa ariko noneho nimutugwaneho inzara itumereye nabi intwari ni nziza ntago yiganyira yishakira inzira uti murebe kuntu abashigashwe n'amateka baba n'amafaranga yaba yicyuzi barayakobakeye ariko kugitwara yakobakeye mukanga mukayarya ahubwo mukayasingamo mitsingi ndarangije mwana wabe suhuje wowe utezereze TV Media amatwi ugiye kukugezaho iki kiganiro nderize amazina y'nyakura mwitangira amajyambere Esperance nyuma yuko agaragaye ku mbuga nkoranyambaga asaba ko ngo bahabwe amafaranga y'icyuzi cyabo bakobokeye bitewe nuko ngo bari barakobokeye iki cyuzi bacyubaka bagikorera ndetse bakanaza kucyuzuza gusa ngo ntibabone amafaranga yabo bari barasezeranyijwe kandi uyu nyiramajyambere Esperance byasaga nk'aho ari umwe mu bakozi bawa VUP bayita Vision umurenge program akaba ari program yashyizweho na guverinoma y'igihugu hagamijwe kuzajya ifasha abakene kubazamurira ubushobozi kugabanya ubuzima bubi babayemo n'ibindi. Uyu nyiramajyambere Esperance yaganiriye n'itangazamakuru avuga uburyo bari barabimye amafaranga yabo bakoreye y'icyuzi ndetse abivuga mu magambo akomeye cyane ndetse ababaye avuga ati baba n'amafaranga yaba yicyuzi barayakobakeye ariko kugitwara yakobakeye mukanga mukayarya ahubwo mukayasingamo mitsingi ndarangije mwana wabe nubwo iyi nkuru iri trend muri no minsi abantu benshi bari kugenda bayigarukaho gusa yasohotse muri covid nimba ureba na video ya nyiramajyambere Esperance neza uraza kubona ko nyiramajyambere Esperance yari yambaye agapfukamunwa kandi ibi bihe byose byagiye biza mu mwaka wa 2022. Uyu nyiramajyambere Esperance rero bivugwa ko ngo aya mafaranga yaje kuyabona mu mwaka wa 2023 ariko n'ubundi bayahabwa bitewe n'umuvugizi yakoze avugira kuri radio agira ati ariko noneho nimutugwaneho inzara itumereye nabi intwari ni nziza ntago yiganyira yishakira inzira. Mutuyimana Consele akaba ari umwana wa nyiramajyambere Esperance. Uyu Mutuyimana Consele avuga ko rwose mama we yapfuye cyangwa se yitabye Imana azize kanseri y'umwijima. Usanga ikintu cyamunejeje cyane ni uko uyu mama we yitabye Imana yaramaje kubona amafaranga y'icyuzi cyabo bakobokeye. Nubwo kuyabona bitari byoroshye ndetse hari n'ibibazo byinshi cyane byagendaga bituma atinda mu nzira. Gusa nyine ijwi yavugiye kuri radio ndetse n'isheni ya televiziyo agira ati turashaka amafaranga yacu mwakobokeye kuki twayakobokeye mukayarya. Ibyo byaje gutuma rwose babona promotion ndetse bagirwa kivugirwa kubera ubwira ijambo amafaranga ubuyobozi butangira kuyakurikirana kugeza hawe abangaba. Nyiramajyambere Esperance abantu benshi babanaga muri VUP bagiye bamushimira bitewe n'uburyo yitwayemo neza ndetse n'uburyo yabavuganiye bakabona amafaranga yabo nyamara icyizere cyo kuyabona cyari cyarashize. Nyiramajyambere Esperance yaratuye ururindo nuko akomeza kugenda avuga ibindi bintu byinshi cyane bitandukanye nk'uko mwagiye mubona muri ino video. Ikinzanya hano cyari gushyira umucyo ku kuba abantu bagenda bavuga ati ese koko yapfuye ejo bundi ku wa mbere kareka witwa nyiramajyambere Esperance yapfuye mu mwaka wa 2023 apfa yaramaje guhabwa amafaranga y'icyuzi gusa inkuru cyasi yavuze nibwo biri trend muri no minsi. Ikindi kandi wamenya hatangiye gushingwa n'ibigo bihuriyeho cyangwa se bifite aho bihuriye n'amafaranga y'icyuzi aho hamaje kujya ibigo hanze bitandukanye harimo amafaranga y'icyuzi twakobokeye limited akaba kandi n'icyuzi finance. Ibi byose byatangijwe n'uwitwa nyiramajyambere Epiphanie Esperance none rero akaba ari ibintu bimeze neza cyane ndetse kandi benshi muri bo bakaba bishima. Nubwo ari uko bimeze ariko abantu benshi nanone b'abayobozi nyiramajyambere yagiye ashyira ahagaragara ntibaje gushimishwa n'ibi ngibi yavugiye kuri radio gusa abaturage bose baramushimye kuko yakoze igikorwa cy'ubutwari cyo kubavugira aho byari byarananiranye. Ariko kandi rwose umuntu wese ukora ubuvugizi agafasha abantu cyangwa se agakora ibyananiranye ntago wabura kumushimira. Twifurize nyiramajyambere Esperance iruhuko ridashira kandi Imana ibakire mu bayo. Nubwo amafaranga ye yarakobokeye yahawe ariko ngo bari barabanje kuzasindamo mitsingi. Avuga ko habayeho ubutabera n'ibindi bikorwa byinshi cyane bitangaje kandi bitandukanye byabafashije ndetse n'abaturage bo muri ako gace.
twakugezaga iki kiganiro nderezi. Iyi Nderezi TV Media uteze amatwi. Ntago nagenda nababwiye ni mukore subscribe kugira ngo tuzabane no mu biganiro byacu by'ubutaha bikurikira. Ariko kandi sinagenda nanone ntababwiye ngo mugire ijoro ryiza kandi Imana ibarinde, ikomeze kubafasha ndetse kandi ibafashe kugira ibihe byiza, kubona akazi, amafaranga. Bakomeze ibahe ubuzima bwiza ndetse ikomeze no kubakomeza, ibahereze ibyifuzo byanyu byose uko mwifuza, mugirweho kandi neza, mugire ibihe byiza kandi Imana ibarinde. Kaza neza kuri Nderezi TV Media. Nitwe Rize. Amakuru mashya, ibiganiro, amateka n'ibyegeranyo bizwaho nanjye Rize kuri Nderezi TV Media.